ntabwo abakristo benshi bishimira ko Yesu ari umwami. Muraza kumva impamvu uvuze ngo ntabwo babyishimira, kuko abantu benshi bakunda Yesu w'umucunguzi, bakunda kwihana ibyaha, bakunda kuzajya mu ijuru kuko Yesu yabacunguye, ariko ntabwo ari benshi bishimira kwa umwami. Kuki dukeneye Yesu nk'umwami? Kuki bidahagije ko tugira Yesu nk'umucunguzi? Icya mbere, uyu munsi turareba isezerano Imana yahaye Dawidi. Musubire handi muri Samweli wa kabiri, muri gice cya karindwi. Turibanda cyane ku murongo wa 16. Igihe mukirimo gushaka iyo nkuru, reka maze mbabwire ikintu gikomeye cyane kinshimisha muri iyi, muri izi nyigisho turimo kwiga. Iyo urebye inkuru za Yesu, nibwo usobanukirwa neza yuko Bibiliya yose ivuga ibya Yesu. Hari igihe Yesu yabwiye abigishwa be, abo yabwiraga abafarisayo ariko yari hamwe n'abigishwa be, arababwira ngo guhera kuri Mose ngo ibyanditswe byera byose ni jyewe bivuga. Nyuma amaze kuzuka asobanurira abigishwa be ngo ahera kuri Mose n'abahanuzi na Zaburi n'ibyanditswe byose, kuko ibyo nibyo byanditswe bari bafite icyo gihe, ngo abereka neza yuko ubutumwa bwiza bwagombaga kubwirizwa amahanga yose mu izina rye. Amen. Bikwereka ngo Bibiliya yose uhereye ku itangiriro ukageza ku byahishuwe itwereka Yesu. Abo mu isezerano rya kera, kuva umunsi Adamu na Eva bakoze icyaha mu gice cya gatatu cy'itangiriro, bari batumbiriye isezerano Imana yari yabahaye, irababwira ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uzamena umutwe w'iriya nzoka. Turaza kubigarukaho. Hanyuma iyo ugeze kuri Matayo, Yesu akavuka, ba Simeoni baravuze ati ubu birarangiye, Mana ushatse wasezerera umugaragu wawe kuko mbonye agakiza ka Isirayeli. Ariko icyo atarazi nuko bitari birangiye, kuko muri Matayo 28 Yesu amaze kuzuka yaravuze ngo ubu nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Haleluya. Ngo none mugende mujye mu mahanga yose mubabwirize ubutumwa bwiza, mubahindura abigishwa banjye, mubabatize mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, nimurangiza mubigishe kwitondera ibyo nabategetse byose. Arangije abigishwa be bibwiraga yuko birangiye, bakajya bamubwira ati ariko uzakora ryari, ugiye uzagarura ryari ingoma ya Isirayeli ngo twicare noneho amasezerano asohore? Arabwira ati ahubwo ntabwo mubizi, ntabwo ari byo ngiye gukora. Ati ubu ngiye kwisubirira mu ijuru, musigarana aka kazi, nzagaruka. Igice cya mbere cy'ibyakozwe n'intumwa, babona nguyu arazamutse, nta nubwo yagiye muri serwakira, yarazamutse gusa ati bye. Ati uko marayika araza arabwira ngo uko mubonye agenda niko azagaruka. Guhera uwo munsi rero natwe duhora duhanze amaso turimo kuririmba ngo uzaza ryari mucunguzi. Abo mu isezerano rya kera baravuga ngo uzaza ryari, natwe baraduhereza turirimba ngo uzaza ryari. Haleluya. Ariko ubu ngubu turimo turiga isezerano rya kera. Ikindi cya kabiri nkundira ibi ngibi, nuko muri Matayo na Mariko na Luka na Yohana tubona Yesu agenda. Guhera ku byakozwe n'intumwa n'inzandiko tukabona uko abigishwa be bamubonaga. Ariko muri ushaka kumenya Yesu neza wafata isezerano rya kera, kuko mu isezerano rya kera tubona uko Imana Data imuvuga. Amen. Mu isezerano muraza kubibona. Na hano turimo kwiga, muribuka igihe cya Adamu na Eva, Imana niyo yavuze ngo haza mu rubyaro rw'uyu mugore hazavukamo uzamena umutwe w'iyi nzoka. Amen. Ibwira Aburahamu, iramubwira ngo mu rubyaro rwawe hazavukamo uzabera amahanga yose umugisha. Noneho Imana ikagenda ibisobanura buhoro buhoro, ku buryo ubona isura ya Yesu igenda isobanuka.
Imana ibwira Adamu na Eva byari muri rusange mu rubyaro rw'uyu mugore hazavukamo uzamena umutwe w'inzoka. Kuri Aburahamu bisobanukaho gakeya n'ubwira ngo mu rubyaro rwawe hazavamo uzabera amahanga yose umugisha. Ariko hano kuri Dawidi itangiye kubisobanura, iravuga ngo muri kwa kutubera umugisha azatubera umugisha abo umwami. Bitangiye gusobanuka, muzabona nitugera no ku bahanuzi bigenda bisobanuka ibyo Yesu azakora ngo atubere umugisha, uko azamera, uko azajya ku musaraba, uko azicisha bugufi, uko byose bigenda bisobanuka kugeza igihe azavuka. Noneho bamwe bakanezererwa abandi bikabacanga, kuko anavuka nabwo yavutse ari umwami. Ngo abanyabwenge baturutse iburasirazuba baravuga ngo twabonye inyenyeri y'umwana uzavuka akaba umwami, none tuje kumuramya. Ikintu gikutangaza nuko na Herode yarabyemera, avuga ati uwo nguwo wavutse mumushakire, kuko nta wundi mwami ugomba kuba hano uretse jyewe n'urubyaro rwanjye, ngomba kumukuraho. Nawe yarabyemeraga ko yavutse agomba kuba umwami. Ikibazo dufite uno munsi rero, nkuko turi buze kubibona, ntabwo Abakristo benshi bishimira ko Yesu ari umwami. Muraza kumva impamvu mvuze ngo ntabwo babyishimira, kuko abantu benshi bakunda Yesu w'umucunguzi, bakunda kwihana ibyaha, bakunda kuzajya mu ijuru kuko Yesu yabacunguye. Ariko ntabwo ari benshi bishimira kwaba umwami, kuko dukunda kwigenga, dukunda gukora ibyo dukunda. Ariko iyo Yesu aje, aza yuzuye, akaza ari umwami, akagutegeka, akagutegekana n'abawe n'ibyawe, kuko ni umwami. Ahubwo reka ntangirire aha ngaha, mbaze nkubaze ngo ese witeguye kwakira Yesu nk'umwami wawe, cyangwa wamaze kumwakira? Ariko se niba waramaze no kumwakira, ugenda umwumvira koko ni umwami? Kuko icyo ni cyo kibazo tugomba kwibaza iteka ryose. Njyewe ndi wakunda ko ari umwami. Abatabikunda, hari umuntu umwe wigeze kwandika mu kinyamakuru avuga ngo ariko ngo hari ikintu dushaka gusaba abanyamadini ngo bazahindure, bajye bavuga ko Yesu ari umutegetsi cyangwa ari umuyobozi, ariko ntibakavuge ko ari umwami, kuko twebwe turi muri Repubulika. Abo muri Repubulika muraho, ntabwo Yesu ari uwo muri Repubulika. Yesu we ni umwami. Arakubwira ati jyewe uranyakira uko ndi, genza ndi umwami. Amen. Tugaruke muri Samweli twibaza iki kibazo. Nako igitabo cya kabiri cya Samweli, kuki Yesu Imana imuvuga yavuze ko azaza ari umwami? Ibwira Dawidi, iramubwira ngo Dawidi. Ariko kamaze mvuga akantu gatoya kuri iyi text tugiye kwiga, kuko hari igihe tuvuga muri rusange. Murabizi Dawidi yari umwami ufite gahunda y'Imana, akavuga ati ngomba guhesha Imana icyubahiro, nubatse inzu nziza yanjye, none ngomba kubakira Imana inzu. Aragenda abwira umuhanuzi Natani, kuko yari umuhanuzi we. Muzitegereze buriya muri Bibiliya hari ikintu gikomeye Dawidi yari afite, ibintu bigera nko kuri bibiri cyangwa bitatu. Dawidi yari umwami ufite abahanuzi ubemera, ko yemeraga Imana akavuga ati ibyo byose mu mpano. Njyewe mfite impano yo kuba umwami, mfite impano yo kurwanira Isirayeli, ariko simfite impano y'ubuhanuzi. Ashyiraho Natani na Gadi, abahanuzi bemewe n'Imana, ntabwo ari babandi twishakira. Muri ino minsi rero reka mbabwire, ndimo ndabona ikibazo mu Bakristo. Abakristo benshi basigaye barishakiye abahanuzi, hariho nabo bafite mu rugo, hariho nabo bafite bajya kureba, bishakiye abahanuzi. Ariko watch out, burya umuhanuzi uguhanurira kubera yuko umutunga, ujye witondera ibyo guhanurira. Kuko hano na Natani nubwo yari umuhanuzi wemewe n'Imana, Dawidi yaragiye aramubwira ati umwami aba mu rugo rwe, ngo aragenda ngo bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati dore ubumba mu nzu yubakishijwe imyerezi, ariko isanduku y'Imana iba mu ihema rye. Natani asubiza umwami ati genda ukore uko umutima wawe ukubwira kose, kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Iyi nama Natani yaramuhaye ntabwo bwari ubuhanuzi bw'Imana, byari ibitekerezo bye. Hari igihe ureba umuntu nawe ukaba wamuhanurira, ukamubwira ariko
ndabona hari ibitagenda neza. Umuntu naguhanurira ko hari abantu bagufitiye ishyari, nta buhanuzi buba burimo, kuko nta na rimwe uzatera imbere abantu ngo be kugira ishyari. Umuntu akaza akubwira ati ndabona hari abantu bakwanga, ibyo rwose nta kintu ma, ni nko kumbwira ngo ndabona uzapfa, nta buhanuzi burimo. Ariko Natani abwiye Dawidi ati genda ukore uko umutima wawe ukubwira, kuko ibyo utekereza ni na byiza. Imana ninjoro isanga Natani namubwira ngo wabeshye umugaragu wanjye, subirayo ugende ukosore ibyo wavuze, genda umubwire ngo iryo joro ijambo ry'Uwiteka ribonekera Natani riti genda ubwire umugaragu wanjye Dawidi uti uko ni ko Uwiteka avuze, ibi noneho ni Imana ibivuze. Uhereye igihe nakuriye Abisirayeli muri Egiputa ntabwo nigeze kuba mu nzu kugeza ubu, ahubwo nagenderaga mu ihema ry'ubuturo. Mbese ahantu hose nagendanye n'Abisirayeli bose, hari ubwo navuganye n'umucamanza wese wa Isirayeli uwo nategetse kuragira ubwoko bwanjye bwa Isirayeli, nti niki cyahuje kunyubakira inzu yubakijwe imyerezi? Mbere ati byo kunyubakira inzu fine, ariko si wowe uzabikora. Muzabibona inshuro nyinshi Imana igarutse kuri Dawidi ikamubwira ngo wowe warwanye intambara nyinshi wamenye amaraso, ntabwo ari wowe uzubaka inzu, izubakwa n'umwana wawe wibyariye. Umuhamagaro wawe no kurwana intambara, umuhamagaro wawe si ukubaka amazu. Amen. Ariko kubera ko Imana yamwishimiraga iravuga ati ariko ibyo byose nicyo gitekerezo uvuze ni cyiza cyanejeje, reka nkuguranire, ahubwo jyewe nzakubakira inzu, nzakubakira inzu ariko itari inzu iyi ngiyi y'ibiti. Urubyaro rwawe ruzahora ku ngoma. Kandi koko nubwo Isirayeli yacitsemo kabiri, ariko hagumyeho abami bagiye ba ubwoko bwa Isirayeli y'amajyepfo bwatinzeho, umuryango wa Dawidi urakomeza urayobora kugeza igihe bananiye Imana irabareka bajya mu bunyaga ni Babuloni. Ariko nyuma yaho nabwo Yesu agiye kuvuka, avuka mu muryango wa Dawidi, kuko intebe izahoraho iteka. Uriya murongo wa 16 iravuga ngo inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho bidakuka iminsi yose, kandi intebe y'ubwami bwawe izakomera iteka ryose. Umwami mu rubyaro rwa Dawidi niho havuyemo Yesu, kuko hari isezerano ry'uko azaba umwami. Niki rero gituma hano mu isezerano Imana yahaye abantu harabwebwe ko azaza ari umucunguzi, ariko hanaravuga ngo azaza ari umwami? Kuki dukeneye umwami? Kuki dukeneye Yesu nk'umwami? Kuki bidahagije ko tugira Yesu nk'umucunguzi? Icya mbere kandi muragisobanukirwa neza nuko ibintu byose Imana yaremye, nta kiremwa na kimwe kizima Imana yaremye kitagira umutwe. Ikintu cyose gikura kigira umutwe. Ibiti bigira umutwe, ibyatsi bigira umutwe, udusimba twose tugira umutwe, kuko umutwe ni uyobora, ni we werekana aho ibintu bigana. Burya umutwe w'igiti ni ukubwira aho icyo giti gikura kigana. Buri kintu cyose kigomba kugira umutwe. Ikintu cyose gihuza abantu, waba urugo, ryaba ishuri, kaba kagari, waba umudugudu, yaba isibo, cyaba igihugu, kigira umuyobozi. Rero ikintu gikomeye cyane cyabayeho ubwo Adamu yakoraga icyaha, yatakaje ubuyobozi bwe, yatakaje ubutware bwe. Mushobora kwibaza mutari kwaze ibyo twebwe bitubwiye iki? Niba Adamu yaratakaje ubutware bwe, twarazwe iyo mikorere ya Adamu yo kubaho tudafite imiyoborere. Hera ku buzima bwawe. Abantu benshi babaho icyo bita self leadership, kwiyobora jyewe ubwanjye, jyewe nyine. Akagagabo mureba gahagaze imbere ugasanga mba mu kajagari, nanjye kwiyobora byarananiye, nkabaho mu kajagari, kuko mbuze iki? Mbuze leadership, sinzi kwiyobora. Simvuga ko ntazi kwiyobora, ariko ndavuga muri twese ugasanga umuntu abaho ubuzima bw'akajagari, kuko ikintu cya mbere Adamu yatakaje leadership. Icyo Yesu yagombaga kuza akaba umwami, icyo yagombaga kutugarurira ni icyo kintu cyo kwiyobora no kuyobora neza. Aramubwira ati
muri uru rubyaro rwawe bumwe mu buryo bwo kubera abantu umugisha azaba umwami. Azaba umwami aje kutwereka iki? Aje kutwereka uko umuntu yiyobora. Reka mpere kuri icyo ngicyo. Kuko Adamu yaragitakaje. Iyo Adamu amenya kwiyobora ntabwo aba yaratwawe n'irari ry'urubuto yabujijwe. Kandi muraza kubona aho bihurira n'ubuzima bwacu. Ntabwo yari gutwarwa n'irari ngo Eva inzoka yaramushutse imwereka urubuto iramwira ngo ruriya rubuto mururiye ngo mwamera nk'Imana ngo aratangira akajya rureba ngo akabona ari urw'igikundiro ngo akabona ndetse rwamutera kumenya ararusoroma bararurya. Abantu benshi iyo lack of self leadership, icyo kintu cyo kutagira rutangira, icyo kisha ubuzima bwabo. Umugabo abona umukobwa aciyeho, Satani akamubwira ati ariko buriya wamubonye, ariko ndabona ari mwiza, atariko ndabona ateye amatsiko, atariko ndabona se wampaka nimero kawe. Ubwo bikaba byafashereka kubera iki? Abuze self leadership. Icyagushije Adamu na Eva nicyo kikigusha abantu. Kandi cyakurikiyeho ni ugusenyuka kw'ibyo kwa Adamu na Eva byose. Atakaje ubusabane mu rugo rwe, atakaje n'ubuyobozi bwa Edeni, ibyaha. Muzitegereze, muzabona yuko icyatumye Yesu aza ari umwami nuko yaraje ngo atugarurire ubutware bwacu. Kandi nicyo yakoze, kuko Bibiliya ibivuga neza, ikavuga ngo amaze kuzuka aravuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Ariko agiye kuzamuka abwira abigishwa ati none mbashubije ubutware bwanyu, dore ibimenyetso bizabaherekeza, muzirukana abadayimoni mu izina ryanjye, muzarambika ibiganza ku barwayi bakire. Mu yandi magambo, abashubije ubutware Adamu na Eva bari baratakaje ubwo bakoraga icyaha. Ahubwo iki kintu cyo kibazo ngomba kukubaza, umeze ute? Ntiwaba uri mu kajagari k'ubuzima butagira icyerekezo? Ntiwaba uri mu kajagari ku rugo rutagira umurongo? Kuko icyo Yesu yaje gukora, kwitwa umwami, yaravuze ngo reka imanuke mbasubize ubutware bwabo, bashobore kugenda ubuzima butari mu byaha, bashobore kugenda ubuzima butari mu kajagari, bashobore kugenda ubuzima butari mu bwoba. Kubera iki? Kubera yuko umunsi Adamu na Eva bakoze icyaha, twatakaje ubutware bwacu. Ni nayo mpamvu Imana itanga isezerano kuri Adamu, yaramubwiye ngo mu rubyaro rw'uyu mugore hazavamo uzamena umutwe, kuko umutwe niyo head, uzaza akamena ubutware bwa Satani akabukuraho. Kandi niko byagenze. Mu Bakorosayi ibice bibiri umurongo wa 14 kugeza kwa 16 baratubwira ngo Yesu yajyaga ku musaraba akamanuka akajya ikuzimu akarihirira ibyaha byacu, ngo yivuze hejuru ya Satani n'ingabo ze zose, ngo abivuga hejuru ku bw'umusaraba, ngo abatangaho urugero ku karubanda. Haleluya! Kuko icyo Yesu yaje gukora cya mbere ni Kristo waringa, ni ukutugarurira, ni ukudusubiza ubutware bwacu, aza ari umwami kugira ngo natwe dushobore kuba abantu kuko tumukurikiye. Mwambwiye ngo amen ariko. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane tugomba gusobanukirwa, kuko iyo ubonye Yesu ugasobanukirwa icyamuzanye, kwambura Satani ubutware bwose, umenya ngo niba wicayemo hano Satani afite ubutware ku buzima bwawe, uyu ni wo munsi wo kubuvamo. Haleluya! Hari umugabo umwe ngo yakundaga kunywa inzoga, agaparika imodoka ye imbere y'akabari runaka. Noneho bukeye yumva ubutumwa arakizwa, imodoka ye arayimura. Nyirakabari aza kumubaza ngo ariko ko ntakikubona uparitse aho waparikaga. Ntiyamubwira ngo ko ntakikubona uparitse imbere y'akabari kanjye, arambwira ko ntakikubona uparitse aho waparikaga. Byagenze bite? Aramubwira ngo ubu ngubu nimuye parikingi, sigaye mparika aho basenga. Bikubwira ngo ntabwo akabara ariko kakiyobora ubuzima bwanjye, nimuye parking. Abantu benshi icyo nicyo Yesu yaje gukora, yaje gukura mu butware bw'ibyaha kugira ngo gushyire mu butware bwo gukiranuka. Amen.
Niyo mpamvu Pawulo yandikiye Abaroma aravuga ngo nkuko twajyaga dutanga ingingo zacu ngo zikorere ibyo gukiranuka, ngo ubu niko tuzitanga ngo zikore ibyo gukiranuka abagaragu b'umwami wacu. Amen. Icya kabiri gituma Yesu aba umwami nuko buriya umunsi Imana yirukanye Adamu na Eva muri Edeni, they were lost, batakaje inzira yabo ibagarura ku Mana, bakagenda bashakisha bavuga ngo se umuntu yanyura hehe ngo agaruke hahandi, se tuzanyura hehe ngo tugaruke muri Edeni, ko twumva Imana tuyishaka, ko twumva ya migisha tuyishaka, ko twumva ya mahoro tuyashaka, ariko babaye nk'abahumye ngo bakagenda bakabakaba. N'abantu benshi niko bagenda bashakisha, bagenda bakabakaba, bagenda bashakisha ariko ntibabona. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ubwo yazaga ari ngo naje gushaka icyari cyazimiye, lost, ariko aje kutwereka inzira. Amen. Kuko ubundi umurimo w'umuyobozi ni ukwereka abantu be inzira. Buryo umurimo w'umuyobozi si ugukora, umurimo w'ubuyobozi no gutanga icyerekezo. By the way, ibyo njye mbibabwira no mu gipastori, nkatwe mu gipastori njyambwira abantu ni umunsi abakristo bazakora umurimo wabo. Hari ibintu bimwe muzareka kuvuga, hari uwo murana umuntu agamwe ariko pastor ngo ntabwo dusura, nkabwira nyamara burya ntubizi, ahubwo ushobora kuba ntaragusura ariko nsura abantu. Ariko ubundi umurimo wa pastori si ugusura abakristo. Umurimo wa pastori ni ukwereka abakristo icyerekezo, noneho bagasurana bakagenda mu nzira. Kuko nimufata abakristo mungana nkamo, mufata abapastori bangahe tuba hano, niyo twakwiha intego yo kubasura twaragize umwaka tutarabishobora. Niyo mpamvu nusoma Bibiliya yawe neza, ntabwo umurimo w'abapastori ari ugusura abakristo. Muzi umurimo wacu wariwo kubereka icyerekezo. Pawulo yandikira Abanyefeso mu gice cya kane yarabwiye ngo nuko ashyiraho bamwe ngo babe intumwa, abandi baba abahanuzi, abandi baba babwiriza ubutumwa bwiza, abandi baba abungeri, abandi baba bigisha, kugira ngo abera batunganirizwe gukora umurimo w'Imana. So twebwe dushinzwe kuba kubereka icyerekezo, hanyuma mwe mugakwa. Ubundi uretse kubeshya, twebwe turabashumba, siko mutwita? Wari wabona umushumba wabyaye inka? Hari aho mwabonye umushumba abyara inka? Harazi mwizeye imbona umushumba yonsa inka akayonsa? Ubundi umushumba aragira inka zikabyara zikonsa izazo zikazirira zigako? No kuvuga ubutumwa ubundi twe twagombye kubatera umwete mukavuga ubutumwa, twebwe tugakora umurimo wo kubigisha uko mubikora. No kubwiriza hano ubundi sinagombye kubwiriza ibihe byose, ariko birimo biraza buhoro buhoro, twagombye kubatoza mugakora umurimo. Icyo rero Yesu yaje gukora, kuko yari abizi ko twatakaye, yaje kutwereka inzira idusubiza mu ijuru. Niyo mpamvu abigishwa baramubwiye ngo se tubwire twagera kuri kwa data, dutaravuga ati nige nzira nige kuri nige bugingo. Amen. Yaje ngo ajye imbere, hanyuma twe tumukurikire, hanyuma tujye kwa data atubere umuyobozi, atujye imbere. Ariko muraza kubona ibindi tugiye kubona bamuvugaho, atujye imbere. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane. Iyo ugenda bivuga iki mu buzima bwacu? Kugenda ukurikiye Yesu, ukagenda umutumbiriye ntumukureho amaso. Ujye umuhanga amaso, ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Icyo ni iki Imana yohereje Yesu gukora? Ni ukugira ngo aze atubwire, tumva, abashaka kujya mu ijuru, abashaka gusubira muri Edeni, abashaka gusubira muri ya migisha, abashaka gusubira aho Imana iri, follow me, munkurikire. Amen. Muzareba amagambo Yesu akoresha yose nayo ngayo. Nikodemo yaje aramubwira ati, ariko ati kuri umwigisha mwiza, umuntu agira ate mu ijuru? Undi aramubwira ati, Nikodemo, ntabwo ushobora kujya mu ijuru utavutse ubwa kabiri ku bw'amazi n'amaraso. Ariko umusore w'umutunzi araza aramubwira ati, mwigisha mwiza, nakora iki ngo mpabwe ubwami bw'ijuru? Aramubwira ati, umva rero wa musore we, niba ushaka ubwami bw'ijuru
genda ugurisha ibyo ufite byose bikurangaza ubiha abakene uze ugira ute unkurikire nige nzira nzakwereka aho tujya ahandi aravuga ngo umuntu nashaka ko umwigishwa wanjye aterura umusara we agira ate aze ankurikire ukagenda ukurikiye Yesu Pawulo yandikira abanyekorinto aravuga ngo nimugere ikirenge mu cyanjye nkuko nange ngira nte kigera mu cya Kristo aho yakandagiye akaba ariho ukandagira umukurikiye kuko niwe mwami wacu niwe utugenda imbere icyo nkundira rero ibingi bitumaze gusoma mujye handi mu byahishuwe mu gice cya 19 uyu mwami ndamukunda haleluya uyu mwami ndamukunda kuko ni umwami mugendana akagutangaza abanyarwanda bagira umugani ninde wemera ko Yesu yari umutwa ninde wemera ko Yesu yari umutwa murabyemera nigeze kubisetsa abantu baravuga ati ariko pastor aratukana koko kuvuga ko Yesu yari umutwa oya reka mbabwire impamvu bivuga gutyo hano mu Rwanda bari bafite akantu k'umugani bacaga ariko umeze nk'agasuzuguro baravuga ngo umukuru w'abatwa ngo niwe batwaza impamba sibyo ngo umukuru w'abatwa niwe batwaza ibikapu ariko umwami Yesu yaravuze ngo jyewe nzaba umwami wanyu ariko njye batwaza ibikapu nzajya mbikorerera imitwaro yanyu yose rero uwo mwami ndamukunda uzu umwami ugutwaza ibikapu haleluya akavuga ngo kandi ushaka kuba uwa mbere muri mwebwe azanyigane ajya w'umugaragu wanyu abatwaza ibikapu arahantu duherutse kujya mu giterane twari dufite cy'abapastori ntabwo cyari n'igiterane kinini noneho rero bampakato yari ifunze muri ambaraje umupastori umwe ati we urumutwa guhaye kado kubera kuri umwe mu bapastori bakuru bakuru ati ntabwo ushobora kwitwaza ibintu ngo ni uya ntabwo niba warufite n'ibyawe ukabimpa nkabigutwaza toya atiza niyo kado ndayigutwaza tekereza kuva hirya za hiri top ntwaje kado unzanye hano ku giporoso ngo ntatwara kado mu ntoki ubundi Yesu yaratubwiye ati ahubwo mujye mutwara ibyanyu mwongereho n'iby'abandi umukuru w'abatwa niwe watwaza impamba niwe rero nabwira njye mbikora mu rwenya nkabwira Yesu agomba kuba yari umutwa kuko uretse no kudutwaza impamba dutwaza n'ibikapu ngo munyikoreza amaganya yanyu yose munyikoreza imitwaro yanyu yose muyizanye abarushye n'abaremerewe muze mu nsange ndabaruhura haleluya uwo ni umwami utandukanye n'abandi bami nicyo yaje gukora kuko yarabizi ko twabuze ko twatakaye aravuga ngo nimuze mu nkurikire nzajya mbatwaza n'imitwaro yanyu haleluya iki rero turanagitindaho umwanya muto ariko nta muho muri sindi gutinde cyane baratubwira ngo uyu mwami udutwaza abikora kubera ko abantu benshi hari ahantu muri Mika kamaze mbasobenera ayo magambo nicyo kiri wumvishe ko dukeneye umwami muri Mika manze mwandike ngo dukeneye umwami udutwaza imitwaro yacu niki gituma dukeneye umwami udutwaza imitwaro yacu kwari ibintu byari bituremereye ubwo twari turushye tunaniwe aravuga ngo muze mu nsange ndabaruhura muza n'imitwaro yanyu nibitware muri Mika igice cya 4 umurongo w'9 icyo kibazo gitega amatwi Imana irabaza ngo ariko none niki gituma uvuza induru halo ariko none niki gituma uvuza induru mbese nta mwami ufite cyangwa se umujyanama wawe yapfuye bituma ibise bigufata nk'umugore urikunda niki gituma uvuza induru ese wa mwami ukwikorerera imitwaro wibwira ko yapfuye oya yarazutse ni muzima ese wa mwami utugira inama utwereka inzira wibwira ko atakwitayeho oya icyamuzanye n'icyo ngicyo no kugira ngo akwereke inzira uvaho wazimiriye ugana heza umwami ariko umwami utandukanye n'abandi umwami utwikorerera imitwaro haleluya haleluya murabizi uyomba nigishije ku byaha muba murimo kuryoherwa ariko iyo wigishije ku mwami ngira ngo abantu ntibabifata neza ngo babyumve utekereza umwami ukugenda iruhande utekereza umwami ukwitaho umva abantu benshi abana benshi abakozi benshi abagore benshi yewe n'abagabo ntabwo turabona umuyobozi umeze nk'uyu nguyu
cyara nkimara kuba pastori nigeze kubaza bishop wanje wacu ariko ntabwo ari uriho uyu munsi urumva nawe pastori yaciye imyaka 14 ndahongera ntariko ko jewe nshinzwe kuragira abakristo jewe nindu ndagira iyo nagize ibibazo mbwirande iyo nagize ingorane ndirirande arambwira ngo uje uririra Yesu ntabaze ko Yesu nta wundi muntu yadushyiriyemo hagati aho ngaho ariko urumva icyo najya kuvuga nuko buri muntu wese ubonye umugabo umeze nka Yesu kuko ni nacyo kigereranyo baduha muri Bibiliya ngo bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryishyire burya Yesu atubera umwami kuko adukunda abagabo twebwe dushaka abagore dushaka gukunda abagore ngo ariko batwumviye twarabicuritse Bibiliya iravuga ngo bagabo mukunda abagore banyu ngo bizatuma babubaha muze gusoma mu Efeso bice 5 murongo wa 33 Yesu yituma tumukunda nuko ari umwami utwikorerera imitwaro kandi akadukunda ariko murabyumva mwebwe murabyumva nkuko byumva ntabwo ndabona umuyobozi wishyiraho amakosa yanjye ngo nyihanganire ntabwo ndabona umuyobozi witeguye kwikorera amaganya yanjye ngo ambwire tuva nugira ibibazo ugize usange ariko Yesu y'umusanze habe mu gicuku habe mu gitondo habe ryari ahora yiteguye kwikorera imitwaro yacu umwami utwikorerera imitwaro twari tubikeneye niyo mpamvu hano muri bavuga ngo rwose ngo kuki urimo kuboroga kuki urimo gutaga ngo se umwami wawe yaba yapfuye ngo bese umujyanama wawe yabuze harahandi nkunda cyane muri Yesaya 49 mana bavuga ngo ariko mu byashoboka ko umuntu yibagirwa umwana we ikavuga ngo ye ngo byashoboka ko umugore yibagirwa umwana yonkeje agasubiza ngo ye ngo ashobora kumwibagirwa ngo ariko jyewe sinzabibagirwa kuko nabaciye nk'imanzi mu biganza byanjye haleluya uwo ni umwami wacu nashobora kutwibagirwa kuko yaratubabarijwe aduca nk'imanzi mu biganza bye byo tukabimukundira umwami wakomeretse nitwe waziraga wemurcho mwami ushinyagurirwa kirutaraza mwisi warufite ubwiza none reba dore uko bagushyize uyu mwami wakomeretse ku bwawe no ku bwanjye uyu ni umwami haleluya hari igihe mu Rwanda higeze kuba ikibazo bashaka ujya kwitangira u Rwanda kuko bajyaga bagira uwo muco mu Rwanda baba bafite nk'igihugu gikomeye cyane bashaka kuzatera bakagitsinda bakohereza abo bitaga batabazi b'abacengeri mutabazi w'umucengeri yatorangwaga mu bantu bibikomerezwa bibikomangoma bari hafi aho ngaho akagenda akajya muri icyo gihugu akitanga kamena y'amaraso ye bakabazi ko bizabahesha gutsinda noneho rimwe biza kuba ku gihe cy'umwami witwaga Ruganzu Bwimba babwira abantu ngo bajye gutabara habura utabara hanyuma umwami aravuga ngo ya ntabwo igihugu kizabura umutabazi cyarabyaye abahungu aragenda ajyayo aritanga arapfa kwebwe dufite umwami witanze ku bushake ntatari ko n'Imana yashobewe ariko no mwijuru ngo Imana yarahamagaye iravuga ngo ninde wamanuka akajya gucungura bari abantu ngo habura n'umwe mwijuru habura n'umwe kwisi habura n'umwe munsi y'isi ngo ariko ngo umwami Yesu aravuga ngo dore ngahandaje ngo nkore ubushake bwawe haleluya umwami wakomeretse ku bwacu uwo niwe mwami wacu azitwa umwami ariko si umwami ubonetse wese amen uyu mwami rero umva uko bamuvuga mu byahishuwe ngiye kurangiza igice cya 19 umurongo wa 11 baravuga ngo mbona ijuru rikinguye kandi ngiye kubona mbona ifarasi y'umweru uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa kandi ukuri umwami wo kwizerwa kandi ukuri urabizi ni ikintu gikomeye cyane abayobozi bo kwizerwa bari faithful bakora amasezerano bakayasohoza
ibyo yavuze byose bibiliya tubwira ngo iby'Imana yavuze byose muri Kristo nimo ye iri ngo kuko muri we ntabwo habamo ye na oya ni ye ku by'Imana yavuze umwami wo kwizerwa faithful ni ikintu gikomeye cyane abayobozi benshi basezeranye ibintu ntibabikore harakantu kakurwenya umuntu yakoza katwerekeje ubundi bavuga ngo amasezerano bame abasezeranije president ngo adashoboka umwe baramubwiye ati rwose ko abaturage bakubitwa n'inkuba cyane hano atinya ko wa president wa Republika tugiye kuzongera irondo irondo se rizafata inkuba ibi ngibi umwami wo kwizerwa ugusezeranya ukabuze ko ibyo yagusezeranije bizaba ngo his faith nuwo kwizerwa kandi n'ukuri uvuga ibintu bikaba ari ukuri utabeshya abayobozi benshi barabeshya kandi ibyo basezeranije ntibabikore hari indirimbo yakundaga guca kuri radio njye nkunda ko ariko buri no minsi baranatoye batoye bameya n'abandi hari indirimbo yaravuga ngo rose na ternuza di meza mi vote pour moi harabayibuka ayo ni abantu bakuze nkatwe bize kera rose na ternuza di meza mi vote pour moi Il a eu 68, t'es 2000% de voix. Mais où sont donc les écoles à prétendre belles paroles? Ouais, nous avons vu la mélodie. Ngo sénateur, il a tout bien, ngo chuti zanje ni muntore. Ngo turamutora abona 68 n'umunani n'igice by'amajwi. Ngo ariko se nyuma yaho ngo ya mashuri yatubwiraga ari hehe. Kuko abantu benshi basezeranye ibyo batazakora. Basezeranye ibyo batazasohoza ariko uyu mwami waratubwira ngo uyu ni umwami wo kwizerwa he's faithful ibyo yasezeranije no kubikora azabikora kubera iki kuko ni umwami w'ukuri ngo he's n'uw'ukuri n'uwo kwizerwa haleluya ariko akongeraho n'ikindi kiza ngo ni uca imanza zitabera akaturwanira n'intambara zikwiriye haleluya uca imanza zitabera akagendera mu kuri abayobozi benshi barabera barabera bagira ibintu bya favoritisme no mu gipastori birahaba no mu no muri politique birahaba ibintu bya nepotisme gushyiramo abo mufite icyo mupfana abo abaguteye akantu n'ibindi ariko hano baratubwira ngo uyu nguyu we acimanza zitabera kandi iki ni ikintu kitubera cyiza kubera ko abantu bashobora kukubeshyira bakavuga ibintu ariko bavuga ngo umucamanza wanjye ndamuzi no umucamanza ucimanza zitabera haleluya kuko nituzahagarara imbere ye icyo nicyo kijya kinezeza ariko arije abantu bavuga ibintu kagutarwa giye ikintu kinezeza nuko mwijuru ku munsi w'urubanza ntabwo Imana izakugisha inama kubindeba uzahagarara ku murongo wawe bagucira urwawe rubanza mpagarare ku murongo wanjye bancira urwanjye rubanza kandi urubanza nzacirwa ni urubanza rw'ukuri tarimo kubera acimanza zitabera akarwana intambara zikwiriye akaturwanira intambara zikwiriye kuko hari igihe turwana n'intambara zitarizo umuntu mwegeze kumbwira bari hari igihe twigeze kugira ibibazo itorero barimo kurwana bimwe byo byagiye bibaho bijya binabaho arambwira ati ndagira ngo muze munshyigikire turwane inkundura turwane inkundura izo ntambara ntazo Yesu yantumye kurwana hari intambara urwana hari n'izo utagomba kurwana nzarwana intambara zo kurwanya satani n'isi n'icyaha na kamere ariko ntuzambwire ngo tujye kurwanya kanaka ngo tujye kuya izo ntabwo ari intambara zirwanwa na Yesu warwana intambara zihe izikwiriye umwami uturwanirira intambara zikwiriye akatuyobora tukanesha mu ntambara zikwiriye uwo niwe mwami wacu tuvuga haleluya Imana ibwira Dawidi nguva nzaguha mu rubyaro rwawe hazava umwe azaba umwami azahesha abantu umugisha ababera umwami icya mbere abasubiza ubutware bwabo satani yabambuye hanyuma narangiza abayobora inzira izabageza mu ijuru haleluya uwo ni umwami wacu Yesu uyu munsi kwaba witeguye kumwakira kuko nkuko natangiye mbibabwira abantu benshi bakunda Yesu w'umucunguzi wabandi babwira ngo yikoreye ibyaha byacu yikorera intimba zacu ariko arangiza akagwira ati noneho ubwo nikoreye ibyo ngibyo ku bwawe
ugomba kunyumvira. Mwami Yesu wabuze ko hari n'ibindi nashaka. Hari abantu bashaka gukama iburyo na ibumoso bakazarya iby'ijuru ariko n'iby'isi batarabiretse. Ntabwo bizakunda. Ntushobora gukorera Yesu, mukorera na Satani. Urahitamo kuko we ni umwami, ntatorwa, ntatoranye. Arakubwira ngo kondisiyo zanjye nizi, uraza nkubera umwami. Kandi ibyo ugomba kumvira nabigushyiriye muri iri jambo. Umuntu niyitondera ijambo ryanjye. Niko Yesu yabwiye abigishwa be ngo umuntu niyitondera ijambo ryanjye. Ngo nimuvuga ngo murankunda, umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye. Ngo kandi umuntu niyitondera ijambo ryanjye, ngo nzamukunda. Umuntu niyitondera ijambo ryanjye, Data azamukunda. Tuzaza aho ari, tugumane na we. Mwakire umwami mu bugingo bwanyu. Amen. Tusenge Imana. Ariko niba wicayemo hano ubizi neza ko ubuzima bwawe bukiri mu kajagari, nk'uko Adamu na Eva bisanzemo bamaze gukora icyaha, ubwo nawe uri mu byaha, kuko ibyaha nibyo biteza akajagari. Niba wicayemo hano urugo rwawe rukaba ruri mu kajagari, banza ushakire mu nguni y'ibyaha, niho umwuka wabyo uva. Kuko abantu benshi baragenda aba, ariko ikizabikemura byose sanga Yesu akubera umwami n'umucunguzi. Niba wicayemo hano uyu munsi wumvise umwuka w'Imana avugana nawe, kuko ari umunsi wo kwakira Yesu nk'umwami wawe, umanikire ikiganza tuzamure dusenge Imana. Imana iguhe umugisha. Turagushimye mwami Mana yacu, wabonye isi tunaniye, wabonye twarayobye, wabonye tujarajara dukubita hirya no hino. Ohereza umwana wawe kugira ngo azatwereke inzira, azaba umwami utugenda imbere, azaba umwami uturwanirira intambara, azaba umwami utwikorera imitwaro yacu, azaba umwami uturuhura, azaba umwami utubwira ibyiza, azaba umwami utandukanye n'abami, azaba umwami utandukanye n'abo twamenye, azaba umwami utandukanye n'ababyeyi twagize, azaba umwami utandukanye n'abayobozi twahuye nabo, kuko ni umwami wihariye. Reka buri muntu wese uri hano mumenye atyo. Reka imbaraga za umwami wacu Yesu Kristo zimanukire ahantu, uhumura amaso y'abantu bakubone, babona ubwami bwawe, babona uburyo uri mwiza, babona uburyo uri umuyobozi udasanzwe, babona uburyo uri umuyobozi w'igitangaza, utwikorera imitwaro yacu, ukishyiraho intimba zacu n'imibabaro yacu, kandi warangiza ukaturwanira intambara. Uho umugisha buri muntu wese, urebe ibiganza byazamutse imbere yawe, ubafate ubakomeze, kandi nurangiza ubayobore, kandi ubarwanire intambara, kandi ubaneshereze, kandi ubikorere imitwaro, ubaruhure, nurangiza ubaha umugisha. Tuguhaye ishimwe, tuguhaye icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru iteka ryose. Mu izina rya Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.